Angorero, hamwe nibyo twumvise mu ndirimbo n'ukuntu umwuka yagiye atuganiriza mu buryo bugiye butandukanye twongereho ikimana igiye kuvugana natwe mu ijambo ryayo murambure Bibiliya mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ibice 22 dusome duhere mu murongo wa 39 turageza 45 turahita dusoma no mu rwandiko parandikiye Abefeso ibice 5:14 dusome ayo magambo tuyaganireho uko umwuka w'Imana adufasha. Luka 22 duhereye umurongo wa 39 ubwo harabaza kubisanga kuri page ya 88 mu isezerano rishya. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Umutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu asengana umubabaro. Arasohoka ajya ku musozi wa Elayono nk'uko yamenyereye. Abigishwa be baramukurikira. Agezeyo arababwira ati nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya. Atandukana nabo umwanya ureshya n'ahaterwa ibuye arapfukama arasenga ati data nubishaka undenze iki gikombe ariko bye kuba uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Marayika uvuye mu ijuru aramubonekera. Imana ishimwe cyane. Nuko amwongerera imbaraga kuko yarababaye bikabije asenga cyane n'ibyuya bye byari bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi. 45 niho tugeze. Amaze gusenga arahaguruka ajya kubigishwa be asanga basinzirijwe n'agahinda. Arababaza ati ikibasinzirije ni iki? Nimubyuke musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Imana idufashe cyane. Hanyuma mu rwandiko parandikiye Abefeso ibice 5 murongo wa 10 duhere murongo wa 14 turabisanga kuri page 197 isezerano rishya. Hari amagambo avuga ngo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira. Nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukaba bapfu ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganye ahubwo mwuzure umwuka mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu mujye mushimira Imana Data wa twese kubw'ibintu byose mubiyishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo mwakire neza amagambo y'Imana. Haleluya. Ndabizi ntashidikanya ko tugisoma aya magambo umwuka w'Imana abarimo agenda agira ikintu akora mu mitima y'abantu. Ndabizi ko ubu hari n'uwamaze kwigaho ibintu byinshi kuko niko Imana yigisha. Ariko nanjye hari ukuntu numva arimo afasha, ariko ndumva arimo anyigisha. Yesu nashimwe cyane. Aya magambo tugiye kuganira nayumvisemo umutwe uvuga ngo kanguka Kristo abone uko akumurikira.
kanguka Kristo abone ukuntu akumurikira. Iyi si turimo icuza umwijima, umwijima ukabije mu isi, urabibona n'amaso yawe nawe urabyumva. Iyi si irimo umwijima, umwijima urabuditse. Mperutse kuba ndimo mva ahantu nari ndi kumwe n'abantu mpura n'umuntu sinzi, ntago twamenye niba ari umukobwa, ntago twamenye niba ari umudamu, kuko yari muri Coaster irimo ijya mu burengerazuba za Cyangugu, nako twarimo tuvayo ahantu hari ahantu kubera ko urugendo ruba ari runini, hari ahantu abantu bagera imodoka zose zigahagarara abantu bakaruhuka naho twahuriye nawe. Abantu bose abakuru n'abato, abagore, abakobwa, abagabo bamubona bagahita bamwe bapfuka amaso abandi bakikomanga mbese, ariko ukabona yuko nuko ari isi irimo umwijima. Ubwo we ntacyo arabyitayeho, yarazi ko yemeje abantu. Uzabona n'ibindi rero, ariko mu Kristo urakwiriye gukanguka kugira ngo Kristo abone ukuntu akumurikira. Naho ubundi uyu mwijima abantu baraza kurindagiriramo cyane, bayobe barimbuke. Ariko turakwiriye gukanguka kugira ngo Kristo abone ukuntu atumurikira, atubere umucyo. Kumurimbyi yarabiririmbye ngo Yesu ni we mucyo wanjye, hamuri kirinzira, nemeri ntege nke zanjye, nizera kwandengera, hamuri kirinzira, Yesu amuri kirinzira, nemeri ntege nke zanjye, nizera kwandengera. Kanguka Kristo abone uko akumurikira, utarindagira bikakuviramo kurimbuka. Imana idufashe cyane. Dusome amagambo y'Imana hano mu butumwa bw'Urwanditswe na Luka. Ahantu Yesu yarimo asenga afite umubabaro mwinshi, afite agahinda kenshi, kubera ko ni mu minsi yiwe ya nyuma yo kuducungura kandi byari bikomeye. Ntabwo twajya muri aya magambo rero ngo tuvuge ukuntu byari bimeze, ariko byari bikomeye muri iriya minsi n'ariya majoro ubwo Kristo umwami wacu yaducunguraga. Ariko igihe kiragera ajya gusenga ari kumwe n'abigishwa be, asengana umubabaro. Yarababajwe natwe abantu twari mu isi, yabonaga ko tugiye kurimbuka. Satani yaratumanukiye afite umujinya mwinshi, yarababajwe n'abasinzi n'abasambanyi n'abajura, abone bagiye kurimbuka. Asengana umubabaro, kandi imbere yiwe hari igikombe agiye kunyweraho. Arasenga ati data niba bishoboka ukindenze, ariko arongera avuga ati bye kuba uko ushaka ahubwo bibe uko ushaka wowe. Imana ishimwe cyane. Abaranesheje mu gusenga, ubundi burya mu gusenga habamo insinzi. Iyo usenze nabi usubizwa nabi, ariko iyo usenze neza usubizwa neza. Haleluya! Mujye mwirinda uko musenga. Iyo usenze neza usubizwa neza, iyo usenze nabi usubizwa nabi. Ntago kubera numva ari ibintu twagombye kuganira, ntago mbyinjiyemo ngo njye mu byo gusenga, ariko nyine Yesu we agira anava ati bye kuko gye nshaka ahubwo bibe uko we ushaka. Haleluya! Abasenze neza ubushake bw'Imana burakomeza, natwe turacungurwa. Yesu nashimwe cyane. Yesu arabitarura ajya hirya gato arongera arasenga. Agisenga, haleluya, ijuru rirakinguka. Burya gusenga bikingura ijuru. Ngo nuko marayika araza avuye mu ijuru aramubonekera. Haleluya! Ha marayika rero yabonekeye Yesu ajya abonekera natwe abantu, yabonekeye na mukama Nowa, sibyo se? Kandi no muri mwe hari abantu babonye marayika,
aramuwa nechera, ichinu ya kwaza ni chimge ya mwongere imbaraga. Mabimubise? Ubundi buri hari gihe dusenga dukuzaho ibintu ariko buri gihe ntugasenga ukuzaho ibintu. Iyo usenze ukuzaho ibintu uvanaho n'ubushake bw'Imana. Kandi uvanye ubushake bw'Imana ugubwa nabi. Oya ntimugasenge nabi. Ngo tubikujeho wabanje kumenya niba ari ibyawe cyangwa ari iby'Imana. Reka mbibabwire nubwo bikomeye. Uri gihe ntimugasenge n'urupfu murukuzaho. Ntimugasenge mukuzaho urupfu buri gihe. Niba Imana ishaka gucyura umugeni, kuki mushaka kwica ubukwe? Ntimugasenge buri gihe mukuzaho urupfu. Hezekiya yarasenze yereka Imana imirimo kandi yarayikoze, asenga avuga ngo Mana ngo ya rwose sinshobora gupfa, ngo wibuke yuko nagukoreye nyiranuka, nakoze ibi n'ibi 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 n'ibi. Arasenga hanyuma kuko Imana yari mutumyeho ati tegeka ibintu byawe kuko ngiye kukwishyira, gihe cyawe kirarangiye. Urumva nibwo bwari ubushake bw'Imana ko Hezekiya asoza neza imirimo ye agataha nk'abakiranutse. Si byose niki Imana yashakaga? Kandi nubundi nubwo yari masaba ngo ntapfe, ubuse ntiyapfuye? Aracyari hose yari hantu sinatinya kubibabwira ko Hezekiya yasabye nabi. Hezekiya yari hantu yasenze nabi kuko yasenze arwanya ubushake bw'Imana. Hanyuma Imana nayo rero buriya imeze sinzi ukuntu twayivuga, ariko gusa n'Imana yera. Hezekiya yeretse imirimo Imana imera nk'ibonye ko Hezekiya ko kavuza ukuri, kuko ibyo Hezekiya avugaga byose yari yarabikoze imbere y'Imana. Ihita yongera ituma umuhanuzi Yesaya ngo genda ubwire Hezekiya yuko ku myaka yiwe, ku minsi yiwe nari naramugeneye nongeyeho imyaka 15. Urumva ko Imana yongeyeho? Ubundi yari yaramugeneye yari irangiye. Kandi Hezekiya yakozemo ibintu byiza. Kubera ko Hezekiya yapfukamye ngo Mana ngo rwose ngo dore ngo ndaragukoreye, akajya yereka ibyo yakoze koko. Imana imera nk'itsinzwe irambwira ngo genda umubwire ko mwongereye iminsi 15, imyaka 15. Muri iyo myaka 15 habayemo yakozemo ibyaha bibiri bikomeye Hezekiya. Iyo yemera kigendera yari gusanga basokoruza akaryama mu gituza cya Aburahamu nta kibazo. Ariko iyo myaka ibiri habayemo ibintu bikomeye. Iyo myaka 15 ibintu bibiri byabaye, habayemo kuvuka k'umuntu witwa kumwana yabyayemo umwana witwa Manase. Uwo Manase yaje kuba umwami akora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Imana irababara cyane. Yaza kwigendera mu myaka 15 ntaba yarabayeho Manase ngo akore ibintu ibizira. Cyo ni cyambere cyabaye. Icya kabiri intumwa z'umwami Babuloni zaraje zije aho kuzibwira icyubahiro cy'Imana, aho kuzibwira gukomera kw'Imana. Arazitembereza mu nzu y'Imana, azereka amabanga yose yo mu nzu y'Imana, amena ibanga, amena amabanga y'Imana. Imana irababara aze ngo nta kintu na kimwe cyo mu mabanga yo mu ataberetse. Imana igira agahindura baba muri ya myaka 15. Nayishatse kugira ngo igihe cyose ntimugasenge mukuzaho ibintu, ujye ubanza umenye ubushake bw'Imana muri byo. Haleluya. Nabona rero ariko ni byiza ko mwe mundeba. Iyo tuvuze ibintu mujye mureka tuvuge, iyo duhagaze hano ubundi mbasenga ngo umuntu wese uhagaze hano ababwize ukuri. Yesu nashimwe cyane, tuvuge ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nuko rero Yesu we aravuga ngo byekoge ahubwo bibuko wowe wowe ushaka. Imana ishimwe cyane. Murongo wa 45 rero ubwo yahise ntakiri igisubizo cyabonetse, ijuru ryahise ritabara, marayika araza mwongerera imbaraga
amaze kufata imbaraga nta kindi yahise agenda asanga abigishwa be asanga nanone basinziriye arababwira ngo ni iki kibasinzirije ngo bari bashinjirijwe n'iki n'agahinda arababwira ngo ni iki kibashinjirije ababwira ijambo ryiza aravuga ngo ni mubyuke hanyuma musenge mutajya mu moshye bakristo bene data ni mukanguke kristo tumurikire tutajya mu moshye imana dufashe reka mvuge rero gatoya mbabwire gatoya ku bitotsi vuge ibintu nka bine ku bitotsi muri mwe bwari umuntu utarasinzira muri mwe bwari umuntu utarasinzira mwese byabagezeho mwese igihe kimwe murasinzira ibitotsi ubusanzwe ntabwo ari bibi ariko ibitotsi by'umukozi nibyo byiza ngo bimugwa neza ibitotsi by'umukozi bimugwa neza ariko hajya abaho nibitotsi bibi iyo umuntu asinziriye mu gihe atagomba gusinzira ibyo nibitotsi bibi iyo usinzira ahantu utagomba gusinzirira ibyo nibitotsi bibi iyo usinzirijwe mu buryo utagomba gusinzirizwa ibyo nibitotsi bibi hari ibitotsi biri natirere ibi imana yaturemeye munasinzira ananiwe hariho nibitotsi munasinzira asinzirijwe na muganga kugira ngo amufashe ibyo ni sawa ariko hari ibindi bitotsi ushora kugira gutyo gasanga umuntu wamuhaye droga arasinziriye kugira ngo bamwibe cyangwa bamukoreshe ibindi bintu hari ibitotsi bituruka ku badayimoni ni nabyo bibaho aho umuntu wese aho umuntu yicaye habe no mu nama hajya kubona ukabona ngo kandi yaryamye yaryamye saa 12 abyuka izindi saa 12 ariko aho yicaye ukajya kubona ngo hariho nibindi bitotsi bishobora guturuka ku burwayi byo birashoboka ibyo byose ni ibitotsi ariko habaho nibitotsi bibi noneho rero mu bitotsi rero habamo amaposition kuko hari umuntu usinzira yicaye hari usinzira aryamye yende ugenda asinzi ko wasinzira ariko hajya habamo amaposition iyo abantu basinziriye rero ntibasinzira kumwe mwarabibonye hari abantu basinzira basamye ntabwo abimenya ko yasamye ariko yasamye icyaza cyose cyakwinjira ari agasimba kaje kakwinjiramo iyi ni ingorane iza mu bitotsi nta nuba yabisabye cyangwa abyifuza ariko bibaho ariko umuntu usinzira yasamye afite ibyago kuko imyanda hwa ibyo byose bije mu buryo bw'umwuka rero aba bantu basinzira basamye ni babandi atagira icyo arobanura mu kurya no mu kunywa ikintu cyose kije ni hwa ikintu cyose kije ni hwa ni miru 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 ntarobanura ibyarya ntamenya ibyarya ntamenya naharira bundi abakristo wari ukwiye kumenya uti ibi ni ibiribwa ibi si ibiribwa ibi ni ibyo kunywa ibi si ibyo kunywa kandi aha naho kurira asaho kurira turatubibabwira kubona umuntu ni umuririmbyi cyangwa umuvugabutumwa twese duhekenye igisheke igisheke nanjye njya ngihekenya ariko mfite aho nshobora kugihekenyera naho nta gihekenya aba bantu rero basinziriye mu buryo bw'umwuka basamye ntibamenye ibisharira n'ibidasharira ntibamenye ibibujijwe n'ibitabujijwe ntibamenye ibyemewe n'ibitemewe
Yini ngora ni abantu basinziriye bagize gute basamye. Ntibamenya aho barira naho badakuriye kurira. Yini ngora ni abantu basinziriye basamye. Iyo ni position imwe. Imana itugenderere ariko dukanguke Kristo abone uko atumurikira. Atwigishe no kuri uko bikwiriye no kunywa uko bikwiriye naho dukuriye kubikorera. Iposition ya kabiri nababwiye ko babwiraho ibintu bine kubitotsi. Nabantu basinziriye barotaguzwa. Abantu basinziriye barotaguzwa bavuga. Mwari bwa bumve. Barasinziriye bavuga. Eh. Basinziriye bavuga. Aha rero aba nabantu kandi murabizi. Kwaje kuvuka umuntu avuza ibintu biterekeranye. Bavuga ibiterekeranye. Kuko ni ibintu bari ngwavugira mu bitotsi. Ntaga ari ibintu bateguye, si ibintu bagambiriye, si ibintu bizeho ariko jya kuvuka kumva ngo have kandi yenye wenyine. Wajya kuvuga ngo baranyishe baranyishe kandi inzu ntibayimenye. Ngo sha tuzabana na pe kandi bwarasinziriye. Idiri ngorane z'abantu basinziriye barotaguzwa, basinziriye bavugaguzwa. Aba rero mu buryo bw'umwuka n'abantu baraho bicayaho ariko bavuga ibintu biterekeranye. Nibusanga bavuga batanga amaraporo batasabwe. Ugasanga baratangaza amakuru atari abanyamakuru. Ugasanga umuntu araje ngo yongo urabizi se disiwe ngo burya bwa bukwe ngo bwarapfuye. None se uri umunyamakuru? Barabigutumye se? Baranabikubajije se? Nibindi bisa bityo. Aba nibo usanga bazana ibintu byo gusebanya, bavuga ibyo batabajijwe. Abani babandi bagira amagambo kubera ko ni ibintu biterekeranye, ibintu bitari mu murongo. Bavuga ibintu bidahura. Ukabuzi yuko umuntu ari ku musozi w'ubukene cyangwa w'inzara. Muraturanye urabizi burya ibigeragezo ntabwo tumenya twese ibyo umuntu arwana nabyo. Ariko igihe umenya ko mwene so yenda ari ku musozi w'inzara ni mu kigeragezo mwahura ngo yo nguraho nguraho di ngo yo ngosora. Ariko ngo warananutse we ngusigaye ngo nuko rwose ngusigaye kuma kumenyo. Kandi urabizi kwarya rimwe mu minsi itatu aho wamugaburiye urimo uramutangariza ko ananutse kandi ahubwo niwe ubizi kukurusha. Ibyo uri kubimubwirira iki? Imana idufashe cyane. Izo ni ngorane z'abantu basinziriye barotaguzwa kuko bavuga ibiterekeranye. Nta twabirondwa twatanga ingero nyinshi ariko umwanya wacu ni mutoya. Indi position ya gatatu na abantu basinziriye bagona. Abantu basinziriye bagona. Kugona sinzi uko mubyita ariko ni ibintu bibaho kandi nta kundi banabigenza ijya kuba kumva byaje. Iyo umuntu asinziriye arimo agona rero abayiryamiye nk'abayobozi bari utambutse hari bituvuga utuyu bita wumva ko umuntu aryamye kandi ko asinziriye. Mu buryo bw'umwuka aba ni abantu bahorana urusaku aho bari badashobora guhesha abo babana amahoro. Hari umuntu twese bitubaho byanjye byambaho kumva ndasinziriye
ntuzanambire ngo nihane kuko ntabwo arije nabikuruye ariko birakubangamira wowe kugira ngo uzaje gusinzira uwo muntu yagutanze gusinzira ntago byashoboka abantu ro basinziriye bakora na abantu babana n'abandi muri societe ariko badashobora kubahesha amahoro batemera ko bagubwa neza batemera ko batuza bivanye nuko nuko bameze nuko bavuga nuko bagenda nuko bitwara mbese ariko bari maho ngaho niho ibitotsi byabafatiye nuko basinziriye Imana idufashe aho umuntu wese agende yisuzuma yumva ariko Kristo arashaka ko dukanguka kugira ngo atumurikire hari ibintu agomba kuduhishurira hari ibintu agomba kutwereka hari inzira agomba kutuyoboramo ariko tumaze gukanguka Yesu nashimwe haleluya position ya kane rero nabasinziriye bapfumbase ugasinzira pfumbase aba ni abantu bibera mu buzima bw'ubugugu ntabwo ari bonne gestion si ugucunga neza umutungo ko twese iyo ni inshingano yacu umuntu wese agomba gucunga neza ibyo afite iyo ni inshingano y'umuntu wese utanabikoze nawe waba uri umunyabwenge buke ariko bitandukanye no kugira ubugugu abanyabugugu ni abantu basinziriye bapfumbase nta kibavaho bene abo niyo bavuga bati tugiye gutanga amaturo aravuga ati ko tuzatura tugeze ryari muzatura mugeze ubwo isi zarangira bavuga bati reka dufashe umukene ati nanjye ndikeneye nibyo bisubiza bafite kandi ashobora kuvuga atyo yenda akura ibijumba undi atabikura iyo uzani ibijumba ibiro bitanu byari gufasha wa muntu aba ni abantu basinziriye bapfumbase ntacyo bavaho hariho umugabo umwe batubwiye bitwaga Arupago yagize gutya ngo agiriye ingorane yikubita mu mwobo ngo nuko rero abantu bashaka kumukuramo aho ko yari umuntu ufite uwo mutima bavuga ati duhereze ikiganza tugukuremo akanga kukibaha kubera avuga ati mbese we muri we yumvaga adashobora kurambura ikiganza nta kintu kimuvaho mbese akanga no kubereza ukuboko kugira ngo bamukure mu mwobo ari inyungu ze Bakristo basinzire bapfumbase nuko bimeze bavuze umurimo w'Imana oya ntibarambura ibiganza ntibarambura ibiganza bakene kubera iki basinziriye bo bapfumbase niyo position basinziriyemo nta kintu kibavaho kandi ibi iriya turi ngo gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa kugira katuri ngo abanyabuntu bazabyibuha ariko iyi ni ingorane yabaye rero izi ni ingorane zikunda kuba mu bitotsi Imana idufashe cyane ariko ndakwifuriza kugira ngo dukanguke Kristo arashaka kutumurikira hanyuma reka mvuge ibintu bitanu muri byinshi bisinzirije abantu hanyuma dusenge hari ibintu bidusinzirije hari umuntu usinzirizwa n'umunaniro kuko yakoze cyane ibyo ni bisanzwe hari umuntu usinzirira kwa muganga bamuteye ikinya ibyo ni bisanzwe ariko hari ibintu bidusinzirije nk'abakristo ikintu cya mbere kidusinzirije abantu na gahinda nkuko izi ntumwa zari zimerewe kubera situation zari zirimo kubera ibihe zari zirimo bari bafite agahinda kenshi agahinda karabasinziriza ntibamenya ko urugamba rukomeye ntibamenya ko igihe cyo gucungurwa cyegereje
ntibamenya ko umwami wabo agiye kubambwa ku musaraba, ntibamenya icyo gukora ko bari basinzirijwe kandi basinzirijwe n'agahinda. Muri iteraniro birashoboka kubera ibihe turimo tunyuramo ko hari umuntu wawe ufite agahinda gakabije, aka kaba kamusinzirije, kabavuga atari ko jyewe Mana wampoye iki, ko ari jye mpura n'ibimbabaza gusa, ibyo bikaba bimusinzirije. Ariko igisubizo ni kimwe: kanguka, byuka, usenge, Satani atagutwara. Yesu ni ushobora kuba umuti. Ngo umutima ukomeretse, iryo zina rya Yesu ni ryo riwukiza. Nushonjerera uhaza kandi riruhururushye. Imana yacu nishimwe cyane. Rero hari abantu basinziriye muri aka gahinda k'ibintu barimo, k'ubuzima barimo banyuramo, k'intambara bafite, kababahemukiye. Ariko ijambo ry'Imana yatubwira ngo dukanguke, dusenge. Gusenga Yesu araza gukemura ibibazo. Imana idufashe cyane. Icya kabiri gisinzirije abakristo, kidusinzirije, ni ibigeragezo. Ibigeragezo tunyuramo, intambara turimo turwana, ziratandukanye. Umuntu wese yikoreye we musaraba, kandi Yesu yaravuze ngo umuntu nashaka kunkurikira yiyange yikorera umusaraba we. Ubu ntushobora kwikorera uwanjye, ntabwo byakunda. Ariko nanjye naho ndi umushumba, ntabwo nakwikorera uwawe, ahubwo nagusengera birashoboka. Ariko ukagumiza uwikoreye, ngusengera uwikoreye, ntabwo ngugutura, ahubwo ngusengera uwikoreye. Kanakubwira ngo komeza uwikorere. Umuntu wese rero afite ibirimo bimugerageza, ufite igeragezo cyawe, ibyo nabyo ni ibintu bisirije abantu. Ariko naho ibigeragezo biriho, kuko intambara ntizizabura, ibigeragezo ntabwo bizabura, umuntu akiri mwisa wafashe igihe mu ntambara. Ni nayo mpamvu n'agahinja kaba ari akamarayika karwara, wajya kubona ukabona karimo kararibwa, wajya kubona ukabona karimo karadiyara. None se kacumuye iki koko? Ariko umuntu wese akiri mwiza afashe igihe mu ntambara, umuntu wese afite ikigeragezo, umuntu wese afite umusaraba we yikoreye. Ibyo rero bisinzirije abakristo. Ariko muri izo ntambara, muri ibyo bigeragezo, Yesu ni inzira, n'ukuri n'ubugingo, kandi Yesu yari kumwe natwe, aradushoboza tukanesha ibitugerageza. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya! Kanguka muri ibyo bigeragezo, Kristo akumurikire, arakwereka inzira, arakwereka aho unyura, arakubwira icyo wakora, araguhishurira, arakuneshereza. Yesu nashimwe cyane. Intsinzi ni ukukanguka uyu munsi muri iteraniro, Kristo akakurwanirira. Niwe watsinze urugamba, wowe ntago wabishobora, ariko Yesu yaranesheje. Nimumuhe icyubahiro mwese. Haleluya! Muri izo ntambara, muri ibyo bigeragezo, aho kugira ngo usinzire, kanguka. Kristo abone uko agufasha, Kristo abone uko akumurikira. Hanyuma icya gatatu, ni amaganya y'iyisi. Ejo nzamerana, ndasigaye. Hariho n'abiyaturiraho ngo ndapfuye, ngo ntituzabaho, tuzamera dute? Amaganya y'iyisi, umuntu agatinda muri ibyo. Ariko Dawidi we yuzuye umwuka wera, yaravuze ngo ngiye sinzapfa ahubwo nzarama, kugira ngo ntekerereze abantu. Haleluya! Yiyaturiraho ibintu byiza, aravuga ngo jyewe ntabwo nzapfa gupfa, ngo ahubwo jyewe nzarama, kugira ngo iminsi yanjye yo kurama mbwire abantu imirimo y'Imana, batekereze ukuntu Imana igira neza, batekereze ukuntu Imana itabara, batekereze ukuntu Imana ikura ku cyavu, babwire kugira neza kw'Imana. Turavuga ngo jyewe sinzapfa, naho intambara ziriho, naho ibimpigari byinshi, ariko jyewe nzarama, sinzakenyuka. Niko yavuze. Imana yacu nishimwe cyane. Mujye mwiyaturiraho ibintu byiza. Muri ibyo bigeragezo rero bigiye bitandukanye, byaba iby'amoko yose, singiye kubirondora, tumbira Yesu, muhakanya akore kuko ari mu kazi. Imana idufashe cyane. Icya ni inyigisho n'ubuhanuzi by'ibinyoma, ibyo bisinzirije abantu. Inyigisho n'ubuhanuzi by'ibinyoma bisinzirije abantu. Ugasanga umuntu abundikiye amasezerano y'ibinyoma.
ugasanga umuntu aburikiye ibintu bitigeze biva mu ijuru byazanywe na Satani n'amaranga mutima y'abantu akabyubararaho ngo yavuganye nawe iri hehe byari ugasanga yabisinziririyeho ba Kristo mubitsi ibintu bitavuzwe n'Imana mutekure kenzura ufite niba ari ibyavuzwe n'Imana ubihagarareho ariko niba ari ibyavuzwe n'amaranga mutima y'abantu vanaho bikitwa uyu munsi wisinzirira ku kinyoma vanamo Kristo aguha ibintu bishasha biri original vanaho Pilate bintu bakubeshye bintu bakubwiye munsi umwe ndimo ntegura ubukwe ngo ni 99 kandira umuntu umwe ahaguruka mu rundi rurembo arazaje kumpanurira ati dusenge ugasanga no mu rugo turasenga ati rero ati Imana yakuntumyeho ikagira inkuru rero mbwira tushaka kumva iki Imana ituvugaho arambwira ati rero ati umugore ugiye gushaka ntabwo ari umugore wawe tesura ngo yarabimenye te kandi nkumva ndamukunda ari se Imana se kunumva se nahagurutse ntiyoboye fabiranyobeye rero ntigenda tube dusenga hashize iminsi yumvise nari nangiye narakomeje umugambi aragaruka ati kandi ufite ibyago bikomeye tibihe ati kuko wiyoboye Imana yarakuyoboye uranga turugiye gushaka umugore utari uwawe noneho ndamutima nabwo nti se uwanjye wazi ngo umumbwire noneho umunyereka ugiye uwo nzi n'umwe turimo tubivugana none arundi se umwuka yakubwiye mumbwire aracishiriza arareba aragereranya aravuga ati runaka yaba kuri na runaka yabanje kwanga ariko ko icyo kirakomeye nari mubwiye ko bigezeho nyine aratobora aramumbwira ariko sanga mpita icya kabiri nuramuka ukomeje iyo nzira watangiye ababyeyi bawe bose bazahita bapfa ko kanya aho niho nagezeho ndikanga aravuga nti ibintu ibi byago ko byaba bikomeye njya gusenga Imana subira gusenga subiye gusenga Imana irangenderera mishurira yuko ari umuhanuzi w'ibinyoma nkomeza umugambi ubwo rero yari uriya nyine twarimo dupanga ibintu by'ubukwe nuko ubukwe rero burasora naranamutumiye ariko ntiyabutaha noneho ubwo rero tubyaye umwana wa mbere ababyeyi banje bari bariho nyine ariko tubyaye umwana wa mbere nibuka ibintu yavuze avuga ati reka rekana nasuzume ubwo gihe nagiye kureba ni ngo ndeba ko mbese uko byaba bimeze nkabona amaso n'abiri nkabona amatwi n'abiri nkabona afite amaguru avuga nti reka ndebe kuko afite uturege yabyibura nkasanga nta mbese nta nakaregeya tubyara uwa kabiri tubyara uwa gatatu tubyara uwa kane cyangwa gatanu icyo kintu kubera ko hari byageze gutyo nta n'umwana wacu wavukanye n'akaregeya bose bavutse neza ariko urumva ko yaranzaniye ibintu bikomeye mwirinda abahanuzi b'ibinyoma mwirinda abigisha b'ibinyoma twagize ingorane no mu kwiga kwacu abantu dindiriza mu maviza no kurira indege ngo viza ngo kurira indege badutinza mu ibyo bintu baratuzengereza ubundi ufite amafaranga naha twicanye ntabwo wagenda ukishyura indege ukajya muri Kenya cyo wajya ni burayisi kubitekereza gusa ufite uburyo birahagije nta nubwo ari n'igihembo gikomeye waza kuratira abantu b'Imana Imana yadusezeranije ibintu bikomeye birenze ibyo ngibyo Imana ivuga ibintu bihambaye byo kurundi rwego birenze ibyo ngibyo batuzengererezamo batubesha batudindiza ugasanga ari umuntu yubikira ibyo ngibyo ugasanga umuntu abitse ibinyoma abantu mufite ibintu byavuzwe amajwi mwumvise uyu munsi nimubishyire ku iparato mubishyire ku iparato murebe ibizima mubikomeze murebe ibyavuye mu mbaraga mutima y'abantu n'ubuhanuzi bw'ibinyoma mubitekure mu izina rya Yesu haleluya kandi turabibitse twese murabibitse ariko mugenzura ibyo ngibyo Imana dufashe cyane ibyo ni ibindi bintu abantu basinziririyemo
kandi bamwe bakarimbuka ngo barimbukanye amasezerano ariko bakarimbuka imana rero ndufyendere dufashe hanyuma icyakare ndimo sorezaho rero cyagatanu mu bintu bisinzirije abantu ni ibisubizo ibiki ibisubizo umuntu akava ku musozi w'ibigeragezo akabisubizo ariko uyu w'ibisubizo abantu barasinziriye ugushije abantu benshi mu buryo bugiye butandukanye ugasanga umugabo tangiye kubona ko umugore we badakwiranye akajya gusamba nyamara mu gihe yasengeraga ibyo kurya ntibyari gushoboka ko asambana ariko kuko ubu ngubu arya ibyo ashaka kandi arashaka igisigaye nuko imana ayitura kujya gushaka undi mugore ugasanga umudamu cyangwa abakobwa atangiye kujya mu mastire na yayandi ameze nabi yahengamye ariko mu gihe wari ufite ikanzu imwe cyangwa ebyiri nta mahitamo ikintu icyayigihari cya kumesa gusa kumesa byonyine urajya guhitamo murangaze ntayo ufite ariko uyu munsi noneho bimwe urabirebesha iburasirazuba ibindi burengerazuba uratangira kuzana ibintu bitabaho ukaba aribyo witura imana ntabwo byashoboka aho rero mu bisubizo abantu benshi barahasinziriye gusenga byarahagaze gusenga byavuyeho kandi Yesu yabwiye abishwa be nta kindi gisubizo yabarwe ngo nimusenge mutajya mu moshya hanyuma Pawulo yandikira Abefeso rero arababwira ngo nicyo gituma byanditswe ngo yewe usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone ukuntu akumurikira abantu ko Kristo abamurikira akagendana nabo akabahishurira akagenda batabara abarengera ufata icyemezo uyu munsi ugira ibintu uhindura mu buzima bwawe Imana idufashe kadusoze dusenge dusoreze kuri aya magambo Pawulo yandikiye Abaroma 13 hanyuma dusenge Pawulo yandikiye Abaroma 13 hanyuma dusenge dusenge Imana yacu Imana idufashe cyane Abaroma 13 murongo wa 11 dusome mu izina rya Yesu duhere murongo wa 11 twamagambo ruvuga ngo kuba maso nuko mujye mugenza mutyo kuko muzi uko igihe cyo gukanguka gisohe rwose haleluya haleluya dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye ijoro rirakuze burenda gucya nuko twiyambura imirimo y'umwijima twambara intwaro z'umucyo tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi tudasinda tudasambana tudakora iby'isoni nke tudatongana kandi tutagira ishyari ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo kandi nimurwaha imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza mwakire neza ijambo ry'Imana nuko mugenze mutyo rero kuko muzi ko igihe cyo gukanguka kirasohoye igihe cyo gukanguka ni iki kisi igihe cyo gusinzira ahubwo ni igihe cyo gukanguka waba Imana yaragushubije kuri cya kindi ntabwo ari igihe cyo kubisinziriramo waba ukirwanya intambara ukigeragezwa wisinzira muri ibyo bigeragezo senga utajya mu moshya satani aratugose n'ingabo ze ariko Yesu yaranesheje yaramunesheje tumwisunge dusaba ni kumurimbyi yaririmbye Imana idufashe cyane nuko rero mwiyambura imirimo y'umwijima yivi kagera yayindi yose turondoye kanguka Kristo arashaka kukumurikira we mukobwa Kristo ashaka kumurikira mu buzima bwawe akaguha icyerekezo namwe basore n'abagabo n'abagore Kristo arashaka kugira ngo atubere umucyo atuyimurikire atuyobore inzira mwakire neza amagambo y'Imana kugira ngo dusenge Imana rero muri uyu mwanya
mwese ndagira ngo mbasabe muhaguruke mwese kugira ngo twakire amagambo dusenga hanyuma muri uku gusenga nagira ngo niba hari umuntu uri muri riteraniro ushaka kwakira Yesu gambere kugira ngo nawe akumurikire kuko natakumurikira uzarindagira natakumurikira uzatakara natakumurikira uzarimbuka ariko ari hano uyu munsi kugira ngo atubere umucyo niba uhari muri riteraniro ushaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza bwambere kugira ngo nawe akumurikire uzamuri ikiganza muri riteraniro tugusengere muri riteraniro tugusengere uzamuri ikiganza muri riteraniro kandi Imana irabiguhera umugisha niba uhari zamuri ikiganza tugufashe gusenga Imana idufashe cyane zamura hanyuma abo bene data bazamuye nagira ngo mutambuke tubasengere tubarambitse ibiganza muduhere mikorofone Pastor Stan mutambuke mwegere hino mutambuke mwegere hino mwebwe tubasengere by'umwihariko tubarambuyeho ibiganza tubamurikire Kristo tumwinginge abamurikire amushyize mu maso habagirire neza abarebe neza abaha amahoro abahikerekezo cy'ubuzima busigaye ababere umucyo Imana idufashe cyane mikorofone muyimpere Pastor Stan nibihari hanyuma na pasteli aze dufatikanye dusengera aba bantu kandi urabudasigaye kuko Yesu afite ikifuzo cyo kugira ngo agire neza abantu bose bamushaka abantu bose bamukeneye kuko niwe wenyine muri iyi minsi imeze gutya ufite icyo yakora Imana idufashe cyane kadusengera aba bene data mana yacu turagushimiye kubwijambo ryawe haleluya kandi rimaze kumvikana mu mitima yacu Haraba bene data bafashe umwanzuro bakimara kuvuga ijambo ryawe bakaba bemeye guca bugufi imbere yawe kugira ngo bakire agakiza uyu mwami Imana dore bapfukamye kubirenge byawe turabasengeye turabasabiye mu izina rya Yesu Kristo haleluya uyiteka mana nyiringabo ubabarire ibyaha byabo n'ibicumuro byose kandi ubwo bahisemo mwami kumuri akatuza kanwa ke kuko aretse ibyaha aretse ingeso mbi nawo muri uyu mwanya reka bahitemo kugukurikira kandi umurikire imitima yabo ubatandukanye n'ikibi mu izina rya Yesu Kristo ubavane mu bitotsi ku ijambo ryawe ritubwiye bakanguke mana bamenye inzira yawe bave mu ngeso mbi bave mu byaha mwami Imana nyagasani bagukurikire bagukorere kandi uhere uyu mwanya reka bumve imbabazi zawe reka bumve kubabariye rwose kandi amaraso ya Yesu Kristo nabeza batunganye uhere uyu mwanya bapfukamye imbere yawe reka bajye bumva ijwi ry'umwuka wera Mwuka wera bayobore mwuka wera bigishe abigishe gukora ibyiza abigishe gutungana haleluya haleluya kugira ngo mwuka wera aho barajya baganiriza abigishe gukiranuka abigishe gukora neza mwami Imana nyagasani bapfukamye ahantu reka ubahe imbaraga zo guhamya yuko wakijijwe yuko wababariye yuko witeka wabahinduye abana bawe uyu mwanya wa none ha rero mwana nyagasani turasenze kugira ngo ijuru umwami ribishimire kandi ijuru ribabone ko rwose bamaze guhindukira bavuye mu burara babaye abana b'Imana ko bagiye kugukorera bakagukurikira urakoze mana yacu no kubashoboze kandi urugendo batangiye reka mana ukomeze ko baba hafu barinde ubaragire nk'intama zawe tubisabye mu izina rya Yesu amen turacyari